shaka data wambyaye ngo ndeze gutsinda nari ntegereje amahoro ngo ngaruke kwa data kureba nari ntegereje amahoro ngo ngaruke kwa data kureba imyaka yansize nyireba yaherekeje urungano rwanjye igihe kimpaza amatsiko nyamara se yo ngo azangeze hehe sinzongera kubona iby'ejo kuko ntabwo bizagaruka sinzongera kubona iby'ejo kuko ntabwo bizagaruka warasabye Imana irabyumva warize cyane ku mutima wawe kugira ngo nzazunyakire nk'uko wari warabimenyereje wankubuje utw'umunezero kuko wanyibagije ibibi wankubuje utw'umunezero kuko wanyibagije ibibi uko biri n'urukundo nahishiwe n'umupfasoni wese wariziritse ku mutima cyo nawe genda bikwambika ikamba ibyiza byawe nzabirata maze babiburire igiciro ibyiza byawe nzabirata maze babiburire igiciro kandi bagizweho imitima ibunganye itera umugongo ihiteye nubwo mbona ibintu bisa naho byahindutse byose komeza unyibutse ubwana bwacu n'ababyeyi n'igihe twataye komeza unyibutse ubwana bwacu n'ababyeyi n'igihe twataye sinagutaye ntibyaba nta na rimwe nakwibagiwe mu byiza ushimishwa n'iki ngo tugihumeka nkiguhe biganza bitari mu bwiko ndaguhaye icyo tunga icyo ushaka biganza bitari mu bwiko ndaguhaye icyo tunga icyo ushaka. François Nkurunziza ati nari ntegereje amahoro ngo ngaruke radiyo ishaka ijwi rya Rwanda Freedom Movement ivugira i Washington DC dufite saa 8 z'amanywa n'iminota 5 isaha z'i Washington DC tukagira saa 1 z'ijoro n'iminota 5 isaha z'i Paris i Buruseli n'ahandi mu Burayi bwo hagati tukaba turi na saa 2 z'ijoro n'iminota 5 isaha z'iwacu Kigali n'umunsi turi kwa kane tariki 28 Werurwe ukwezi kwa gatatu umwaka wa 2019. Ikiganiro twabateguriye twagihaye inyito impunzi z'abanyarwanda zifashe zitemagingo aya mukaba muri kumwe nanjye Joseph Ngarambe wateguye kino kiganiro mukaba kandi muri kumwe n'umutumirwa uri gusesengure ikibazo cy'izo mpunzi ari we Jean de Dieu Turikumana. Jean de Dieu Turikumana rero nibutse ko
ari umwe mu bagize komite nshingwabikorwa, komite executive y'ishyaka ishakwe Rwanda Freedom Movement, akaba ashinzwe ibibazo by'impunzi z'abanyarwanda muri iyo komite nshingwabikorwa. Nagira ngo rero umuvandimwe Jean de Dieu Turikumana, nakubonye, nagira ngo ufate mikoro usuhuze inshuti zose twumva, kandi nibutse ko kuri kino kiganiro cy'impunzi, by'umwihariko cy'impunzi ziri muri Afurika tugiye kuganiraho, ari ikibazo uzi cyane nk'umuntu wakoze muri Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga y'u Rwanda, ukaba warabaye umudipolomate ndetse i Kinshasa nyuma y'umwaka w'1994, aho mu bihugu mwari mushinzwe aho ngaho harimo Congo Brazzaville, n'iyo Congo Kinshasa birumvikana, Congo zombi ni ukuvuga Congo zombi, Repubulika ya Centrafrica, Cameroon, n'ahandi ntarondora. Ijambo ni ryawe, nakubonye muri studio kandi mikoro yafunguye. Urakoze Joseph, nagira ngo mbanze nkusuhuze nanjye. Mumeze neza ngo mu buryo mwiza. Mu buryo turaho i Buruseli tumeze neza. Yego. Ubwo nagira ngo mboneho n'akanya nsuhuze abakunzi ba Radio Ishakwe. Mbasuhuze mbabwira ngo bakomere, tukomerane twese. Ubwo ibyo wari uvuze, ibyo nakoze, byo nibyo numva ntacyo ndi kongereho cyane. Ubwo urangenera dutangire tuganire. Ndakoze cyane. Najye mbangira ngo nyine nk'abashaka kuzabaza nk'ibibazo, imizi yabyo, uko byatangiye mu by'ukuri, ayo mateka urayazi muri ibyo bihe. Niwo mwaka wari umudipolomate aho ngaho muri ibyo bihugu, izo mpunzi zirimo byinshi icyo gihe. Niwo mwaka nyine ibyo byose byatangiye kuba, amakuba yabibanjije ntituyatinda ariko tujya tuyavugaho bihagije. Amakuba yahereye mu Rwanda, mu karere mu Rwanda, birangira abantu bahunze, banyanyagiye hose harimo muri ibyo bihugu. Ubwo duherukana ubushize hari mu mpera z'umwaka ushize, tuzi tariki ya 23 z'ukwa 11 2018, naho twaganiye ku mpunzi, aho twagiraga tuti kuki impunzi z'abanyarwanda ziba muri Kongo zagizwe ingaruzwamuheto. Ko twaribye icyo gihe uko ibintu byari byifashe muri rusange hirya no hino aho impunzi z'abanyarwanda zahungiye. Tumaze rero kuzenguruka uko byifashe, ikibazo uko giteye, twaribaje dutanga ibisubizo. Twaribaje tuti kuki hari ibihugu bifite umurava mu gushushubikanya impunzi mu gihe hari ibindi bikomeje kuziha ikaze. Twarongeye tuyibaza tuti twakora iki ngo dukomeze gukumira kiriya cyemezo cy'urukozasoni. Aho rero twashubije ibibazo, kandi sinshidikanya urabizi neza, ntako tuba tutakoze uko dushoboye kose kugira ngo nyine imigambi mibisha y'abazihiga, y'abatumye zihiga nako zihunga, akenshi zabishemo benshi mu babo, abandi zikabasigarana bunyago. Dukora uko dushoboye kose kugira ngo ubukana bw'abo babisha bugabanuke, bityo n'izo mpunzi zigira amahoro. Inyinshi ntizanze gutaha mu Rwanda rwazibyaye, ahubwo zitegereje ko habamo amahoro atuma buri wese agomba kumva abayeho mu bwisanzure, adahora ku nkeke, adahora mu bwoba. Muri kino kiganiro rero cy'uno munsi naho tugiye kugaruka kuri icyo kibazo cy'impunzi, aho nsubiremo inyito impunzi z'abanyarwanda zifashe zitemagingo aya, nyuma yo gukomatanyirizwa zikamburwa uburenganzira n'ibyangombwa by'ubuhunzi. Impunzi z'abanyarwanda zifashe zitemagingo aya ngaya, rwose nibyo tugiye kwibaza. Tugiye no kubisesengura. Urasesengura, ni wowe ubizi cyane, urasesengura ibibazo by'izo mpunzi muri rusange, wongere ufashe abantu bose bahangayikishijwe n'icyo kibazo kureba by'umwihariko uko izo mpunzi zibayeho mu bihugu bikurikira: Kongo zombi, Uganda, Malawi na Mozambique.
ntagutindiye rero wafata ijambo rwose ukageza ku bashishikajwe cyane ku barajwe ishinga n'icyo kibazo uko ibintu byifashe magingo aya. Ijambo ryawe ijambo ryawe. urakoze kwibutsa ko ubushize twaganiriye cyane cyane ku mpunzi zo muri Kongo igihe barimo bazishushubikanye bazisubiza mu Rwanda, cyane cyane abahoze ari abasirikare ba FDLR n'imiryango yabo za Kisangani na Kanyabayonga. Icyo gihe bari banabacyuye rwose, abandi bari mu nzira. Hanyuma ariko ntabwo nyine byarekeye aho ngaho, na n'ubu ngubu ubushotoranyi buracyakomeza. Wenda mbere yo kujya mu by'umwihariko muri za Kongo zombi n'ibyo bihugu bindi navuze, wenda umuntu yarebera hamwe uko byifashe hirya no hino muri Afurika twihuta. Ubundi umuntu atinda ko hari ibibazo cyane kurusha ahandi, ubwo aho tutari buvuge cyane ni uko nta bibazo bihari, kandi turifuza ko byakomeza gutyo ntihagire ibibazo bihaba, n'ubwo leta ya Kigali yirirwa icura amayeri yose ashoboka kugira ngo impunzi aho ziri mu bihugu zirimo zidatekana, mbese zihore zarahamutse. Duhiye rero mu bituranyi, mu bihugu by'ibituranyi, ubwo i Burundi ndumva nta kintu umuntu yatindaho cyane, uretse ibya bindi nawe utayobewe by'ukuntu by'ubushotoranyi bw'uriya mugabo w'iwacu urashaka gushotora abavandimwe. Ubwo n'impunzi nyine zahungiye nazo zigomba guhora ari menge, zikamenya ko iyo arimo ashotora abandi baperezida ashaka kubavanaho, nazo ntabwo zagira amahoro abo baperezida bavuyeho. Tanzania naho bo ibibazo byabo babikemuye kera, igihe bazirukanaga muri 1995. Izahasigaye n'imbarwa nta bibazo bikomeye zifite. Kenya uretse ubukene nk'ahandi hose impunzi niko bimeze, n'abatuye mu mijyi rimwe na rimwe babambura ubundi bakabafungura. Ibyo n'ibimenyerewe, nta gitangaje kirimo gikomeye. I Bugande ho harimo ho turi buvuge by'umwihariko. I Bugande ntabwo byoroshye kubera ko n'ubundi n'ibihugu byombi, nako si ibihugu byombi, ndabona umuperezida w'iwacu yakambije agahanga ngo hari abantu bajya i Bugande bakabafungira ubusa, bakabambura n'ibindi cyangwa bakabirukana bakabasubiza mu Rwanda. Abo ntabwo ari bo jyewe nitayeho, kuko abo ngabo turabizi twese ikiba kibajyanye no gutata. Yewe abambabaza ahubwo nabo Kagame yashimusa bavanye i Buganda aho bahungiye, abandi akabicirayo, abandi akorana na serivisi za polisi y'Abagande igihe wa musaza Kare Kayihura yari agitegeka polisi. Kandi Abagande rero iyo babwira Kagame bamubwira ati ariko se ko impunzi utubwira ngo tuzikohereze zitahe, kandi ahubwo izaguhunze arizo nyinshi kurusha izahunze mbere. Icyo ni ikibazo gikomeye rero Kagame yirengagiza, kandi i Bugande Abagande ubwabo bivugira ko hari impunzi z'Abanyarwanda zikabakaba miliyoni. Abo bantu rero bumva ko atari bakeya, ni ukubahozaho ijisho giti mu jisho atabarangiza nk'uko abimenyereye. Ahandi rero ubwo muri Afurika, nta gihugu cyo muri Afurika kitarimo impunzi, ariko nyine nk'uko wabitangaje turi bwibande cyane cyane kuri za Kongo zombi, hanyuma n'Ubugande maze kuvuga, ariko turaza kubigarukaho birambuye, hanyuma na Mozambique na Malawi. Aho niho nahisemo uyu munsi kubera ko hanuka uruntu nko muri Mozambique wenda ntabwo bigaragara cyane, bisa nkaho byahosheje, ariko uribuka ko babandi baregwa kuba baragize uruhare mu kuhotora Karegeya bamwe ari aho ngaho baba. Hanyuma rero muri Malawi Kagame arimo aragerageza kuhakora nk'ibyo yakoze i Bugande, arimo arahohereza abantu benshi n'ingufu, bakaduruvaya, bakatanga ruswa mu bapolisi no mu bakozi bamwe na bamwe, kugira ngo impunzi z'Abanyarwanda mbese
abaturage baho bazinukwe, abategetsi bazirukane cyangwa zikwira imishwaro. ngira ngo naba ndekeye aho mbere y'uko tujya mu isesengura ryimbitse igihugu ku gihugu. Ndumva uko bivuze ariko bimeze nako nta kuntu bitaba ariko bimeze, ubikurikira hafi cyane. Mbese igihugu nka Zambia nacyo ko nacyumvisemo runtu wenda nacyo ntiwagira icyo kivugaho, ukibona ute muri kino gihe igihugu cya Zambia? naho numvise nubwo bari barakoze ibintu byiza cyane impunzi zishimiraga, naho hari ibintu byaje guhinduka. hari icyo wabivugaho Jean de Dieu muri Mozambique ko muri Zambia? Muri Zambia uribuka ko hashize nk'imyaka 2 cyangwa 3 niba nibuka neza, leta ya Kigali igiyeyo ikora ibintu bibi cyane, ikora ku buryo byitirirwa abanyarwanda b'impunzi bariyo, bahaguriraga ibirara bakabaha amafaranga n'ibindi, bikagenda bigatemagura abantu bakabigereka ku mpunzi z'abanyarwanda. Ibyo ni nabyo banagerageje no muri Mozambique birapfuba. Muri Zambia twari twarizeye ko perezida waho n'abategetsi baho bamenye ayo mayeri bakayavumbura, kubera ko na perezida rwose icyo gihe yahabaye umuntu w'umuperezida nyawe, aratabara arahosha, abanyarwanda bagira agahenge. Ariko nyine leta y'i Kigali nawe urayizi, iraruma, yafatwa ikarekura, ariko ntabwo igirekura burundu irongera. Ubwo rero Zambia nanone ubwo ngubwo bongeye, ni nabyo barimo bakora muri Malawi no muri Mozambique nyine. Urakoze Jean de Dieu. noneho ubwo ndumva twatangira kureba noneho igihugu ku kindi. Wahera aho ushatse, haba muri izo Kongo zombi, muri Uganda, Malawi na Mozambique, uhere aho wumva wifuza. Ijambo ni ryawe. Urakoze. Ndahera kuri Kongo Kinshasa, kubera ko ubushize duheruka kuganira mu kwezi kwa 11 n'ubundi ni naho twavugaga, ariko by'umwihariko kubahoza ari abasirikare ba FDLR n'imiryango yabo bari baciye ku ngufu icyo gihe. Ntabwo rero byahagarariye aho, kuko n'impunzi z'abanyarwanda ziri mu nkambi hirya no hino muri Kivu y'Amajyaruguru, guhera mu mpera z'ukwezi kwa 12 umwaka ushize kugeza amagingo aya ngaya, hari abasirikare, bamwe mu basirikare b'ingabo za Kongo ariko bakomoka mu zahoze ari ingabo za Laurent Nkunda, bafatanyije n'ingabo za Kagame RDF hamwe n'imitwe imwe y'abamayimayi bakomeje gutoteza impunzi z'abanyarwanda ziri ahitwa Imweso ni muri Ntuza, ni hariya hafi ya za Masisi na za Ruturo. Aho hantu hari inkambi nyinshi z'impunzi z'abanyarwanda, baragenda bakaziduruvanganya, nta nubwo ari no kubaduruvanganya gusa, ahubwo barabarasa, bakoresha imbunda za rutura n'intoya byose, ku buryo rero ubwo abo impunzi zo mu nkambi ya Mweso, nako ntabwo ari inkambi nini, Mweso ni Ntuza, ni groupement, hakabamo inkambi nyinshi amfite. Izo nkambi rero barazirashe, abaturage bakwiye imishwara, abandi barapfa guhera mu mpera z'umwaka ushize kugeza amagingo aya. Niyo mpamvu nagira ngo nabyo abatabizi babimenye, abahaguruka bahaguruke, nubwo wenda byaba ari bitinzeho gato, ariko kubera ko ikibazo cy'impunzi kitazarangira Kagame akiri hariya, n'ubundi ni uguhaguruka tugakomeza tugahaguruka. Izo mpunzi zo muri groupement ya Mweso tukazitabariza, dore ubu zakuriye imishwari, izindi zarapfuye. Ubwo rero ibyo ngibyo bumva ko bamaze gutwara abantu Kisangani na Kanyabayonga,
hakurikiyeho Mweso, ariko nanone dusubiye inyuma kure muri za 1997 na 1998 nta ushobora kwibagirwa jenoside yakorewe abahutu aho ngaho mu mashyamba ya Kongo, nubwo Loni raporo yayishyize mu bubati, ariko ni ibintu bizwi nabo ubwabo barabyiyandikiye. Izo rero ni izarokotse ya jenoside y'abahutu yo muri Kongo. Abo nibo nanone barimo batoteza kugira ngo barangize akazi batangiye. Kiri muri Kongo Kinshasa rero, ubu bugizi bwa nabi urabizi ko kuva Kagame yatera Kongo nyine muri 1996 ntabwo bwigeze buhagarara. Buri gihe niyo habonetse agahenge, ariko ntabwo bitera kabiri barongera bakajyayo, nako nta nubwo bigeze bavayo. Bahora baba bariyo, ikibagenzura kizi, bagenzwa no kwica, ariko bakagenzwa no gusahura, byose biragendana, no gucukura amabuye y'agaciro ya Kongo bakajya kuyarengwamo i Kigali. Cyokora noneho nabonye umurengwe ubageze habi, ubanza ari uzabahitana. Iyo abantu bageze aho bafunga imipaka n'ibihugu, niko bigenda burya nibyo. Iyo bagiye abantu umuntu ageze aho afunga imipaka n'ibihugu by'ibituranyi bimwe, ahubwo ari nabyo byamugejeje aho ageze, ubwo nawe urumva nyine aho ibintu biba bigeze. Ariko yaba yanabikora ibyo ngibyo, ibyo ni ikibazo cye, ariko ntamara abanyarwanda. Hanyuma yakomeza. Yego, nagira ngo nkubaze, ntuze kuva kuri Kongo Kinshasa, Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo n'ibibazo by'impunzi bihari, tutanagarutse kuri izo zacyuwe ku ngufu ku kagambane zigacyurwa mu Rwanda. Ndumva niba nibuka neza zirakabaka 2,000 hafi aho, zari zivuye hirya no hino mu nkambi zo muri Kongo, zirimo n'abahoze n'imiryango y'abahoze ari abasirikare muri FDL n'abasirikare ba FDL ubwabo, zajyanywe aho bakunze kuzijyana ni Mutobo. Nagira ngo utaza kurangiza ibyo bibazo cy'impunzi za Kongo utavuze izacyuwe ku mbaraga, niba hari agakuru kazo, niba ndetse n'uwo muryango mpuzamahanga, nubwo buri gihe wagiye ugaragaza intege nkeya cyane, ariko hari ibyo ubasha gukora, yego dusanga bidahagije. Ese mu bintu dukunze gusaba kugira ngo zikomeze zicunge umutekano wabo ngabo bacyuwe ku mbaraga, hari akakuru wamenya, hari ikintu gihumuriza wavuga? ku bacyuwe ku mbaraga mu mwaka ushize mu mpera z'ukwezi kwa 11, babavanye mu nkambi za Kanyabayonga na Kisangani, bahoze ari abasirikare ba FDL, bakaza kwiyemeza kurambika intwaro hasi, ariko bakaba bari hamwe n'imiryango yabo. Abo duheruka nyine ikiganiro bari Mutobo muri cya kigo cyoza ubwonko. Ubwo nyine ni ukuhamara igihe, niko bigenda. Hanyuma biramutse bigenze neza, amasomo bayafashe neza, bagasubizwa iwabo. Ariko rero mu Rwanda uko ubizi, ubanza ntawe ukigira iwabo uretse abaturutse Bugande, ngira ngo wenda abenshi bavanywe mu byabo, abandi barabyambuwe. Gusubizwa iwabo mbe ni ukwivugira, ariko urabyumva neza, ubwo ngubwo ni ukwangara. Ariko uwangara nibura we wenda ntacyo bakimukurikiranyeho, birumvikana ko yapfa kwirwariza nk'abandi. Amakuru mfite cyo kora, hari abo banyereje, ni ibisanzwe niko bigenda, ntabwo ntushobora no kumenya aho bari. Ariko rero abenshi bari aho ngaho mu butinde n'ubukene, nk'uko basanze n'abandi banyarwanda. Ariko hari n'abandi nyine babura ibirengero. Ibyo kwa Kagame biramenyerewe. Nibyo ariko nta joro ridacya dukomeze buri gihe
turangiza twibaza tutese twakora iki. Dukomeze burya nta gikorwa kiba gitoya, kandi rero nk'uko twanavuze umurengwe wica nk'inzara, nyiri kurengwa no kurengwa amaraso y'abanyarwanda bitangiye nawe kumugaruka, nawe ubona adatekanye. Twakomeza rero nibyo nangiye kuvuga, wa mugani ngo amaraso arasama. buriya se urabona ibintu harimo muri ibi bihe ni umurengwe gusa cyangwa niyo ni n'amaraso asama, kandi biragaragara kuko inamaraso yarasaze rwose mu by'ukuri, yabuze abamufata ngo bamujyane aho agomba kuvurizwa. umuntu yarasaze rwose. Yego kandi ntako atari gusara, yamennye amaraso cyane, nta kuntu atamwangiriza ubwonko rwose, birumvikana. niho bigeze gusa rero ibyo ari byose abanyarwanda bari mu maboko y'umusazi, kuko iyo yose aracyafite intwaro umusazi, aracyafite ibintu bishobora kugira nabi abanyarwanda, abagira nabi nk'uko bivuze mu kanya, ndetse n'abataratahutse nabo buri gihe aho ashakira agenda akica. Ikindi cyo ni uko ashobora noneho no gufata indi ntera akica ku bwinshi birenzeho. Ibyo bintu nabyo ni ibintu bica amarenga. Gusa si yo ntego ya kino kiganiro. Urumva twajya muri Congo yindi, wenda Congo Brazzaville, tukaba turekeye aho ngaho. Reka tukire muri Congo Kinshasa, hafi iwacu hariya, ni uguhozaho umuntu yibutsa, hari abakunda kwibagirwa. Yego, kuriya gucyura abantu ku ngufu no kubica nabikomojeho ni uguhera 1996. Ikibabaje gusa kinakomeye ni ukubona bariya abantu arimo ahohotera muri Congo Kinshasa ni abarokotse bwa bwicanyi nahoze mvuga, ni abarokotse za Byumba aho yahereye yica muri 1990 atera, ni abarokotse za Kibeho muri 1995 aho yatikije imbaga mu kwezi kwa kane ngira ngo, ni abarokotse aho hose 1996 yagiye yica muri Congo. None arahindukiye n'utwasigaye natwo aradutoratoye. Nicyo nagira ngo nibutse abantu bajye babyibuka ko ikibazo cy'impunzi z'abanyarwanda ziba muri Congo n'izahavuye zigakwira imishwaro zikajya no mu bindi bihugu, ni izarokotse jenoside yakorewe Abahutu ikozwe n'ingabo za Kagame na Kagame ubwe. Nicyo nagira ngo nongereho gusa no kwibutsa ashimangira ibyo bintu bikomeye. Hari abajya bavuga ngo jenoside y'Abatutsi, yewe ndayemera, twese turayemera, kandi ariko rero abantu birirwa bashaka gukerensa bavuga ngo Abahutu ngo ntabwo bapfuye, abo ngabo ni uguhangana, kandi twarabyiyemeje. Ni uguhangana twarabyiyemeje. Aha ngaha nanahera ko nibutsa yuko ku itariki ya 13 z'ukwezi tugiye gutangira kwa kane hazabaho kwibuka Abatutsi bishwe muri jenoside yabakorewe, tukibuka n'Abahutu nabo batikiriye muri jenoside yabakorewe, ariko iyo jenoside ikaba itaremerwa n'amahanga. Bitatubuza twebwe kuba tuyemera, tunasaba n'ayo mahanga uko dushoboye kose, dushyizeho imbaraga dushoboye zose kugira ngo iyo jenoside zemerwe. kandi hari za raporo nyinshi zagiye zinakorwa, bakavuga bati umunsi umuryango mpuzamahanga uhagarariwe na Loni uzemera gushyiraho urukiko rureba ibi bikorwa bigaragaza yuko mu by'ukuri bisa na jenoside, icyo gihe iyo jenoside nyine ishobora kwitwa jenoside. Gusa rero nk'uko tubizi, nk'uko tubyigisha, ntabwo tugomba gutegereza izo nkiko cyangwa ubwo bushake bw'umuryango mpuzamahanga. Jenoside yakorewe Abatutsi idashidikanywaho, naho byasabye ko abantu bahaguruka bagahagarara kugira ngo amahanga yemere, ndetse no mu gihe ari ikorwa. Nk'ibihugu nka Leta Zunze Ubumwe za Amerika byari byabujije abakunda kuvuga, abavuga nyine amakuru
kuba bavuga iryo jambo jenoside ngo kugira ngo bitasaba icyo gihugu kuba cyatabara. ubu rero bamwe barahagurutse barabivuga bageze aho nabo barabyemera. N'iyo jenoside yakorewe abahutu rero tugomba gukomeza, tugomba kurwana tugashikama. Nibutsaga rero ko tuzibuka ku itariki ya 13, ariko tukagira n'ikiganiro mbwirwaruhame ku buryo habaho kweza u Rwanda rukava muri biriya bintu bya gatebe gatoki bimena amaraso y'abana b'u Rwanda, bikangaza abana b'u Rwanda, ndetse bigatera intugunda no mu turere dutuyemo kimwe n'urwango. Ahangaha ibyo byose byabaye, nagira ngo tube twanakwibuka ko n'abanyekongo bishwe ku bwinshi, abanyekongo mu bwoko bw'abahutu, ariko n'abanyekongo batari muri ibyo badafite aho bahuriye n'abanyarwanda batavuga ikinyarwanda, barishwe nabo ku bwinshi. Icyakora n'interahamwe harimo abatutsi, abanyekongo mu bwoko bw'abatutsi. Byinshi ibyo nabyo tugomba ntacyo twebwe dusiga mu gutunga agatoki amahano yagiye akorwa mu izina ry'amoko. Abanyekongo bishwe rero amamiliyoni n'amamiliyoni muri iyo ntambara ya Kagame na bagenzi be yo kujya kwica no gusahura. Abo nabo ntitugomba kwibagirwa kubibuka. Ni n'ikibazo gikomeye cyane gikomereye akarere. U Rwanda ruhetse ku mugongo ibibazo by'u Rwanda, ibibazo u Rwanda ni ukuvuga rutegetswe na FPR-DMI, ibibazo rwateje mu karere nabyo abanyarwanda burya barabihetse n'abatabifitemo uruhare birumvikana. Aha rero harimo abakwibaza Jean de Dieu Batese bati ko muri Kongo baherutse gutora bagatora undi mu perezida, hari icyahinduka cyiza wenda kiganisha impunzi, kirema agatima impunzi? Ese nawe hari icyahindutse mu by'ukuri? Ijambo ni ryawe. Wenda noneho tukabona kuhava tukajya kuri za Kongo Brazzaville, kuri Kongo Brazzaville. Yego, urakoze. Mbere yo gusubiza icyo kibazo mbajije umuperezida mushya wa Kongo, niba hari icyo tuzaramura mu rwego rw'impunzi z'abanyarwanda, nagira ngo ngaruke gatoya ku byo wari umaze kuvuga mbere ku byerekeranye na jenoside yakorewe abahutu. Uti amahanga ntabwo yari yayemera nk'uko duhora tubyigisha, ariko ntabwo ari wowe nsubiza, tubiziranyeho tubyumvikanaho. ni ukugira ngo mbwire bene wacu bamwe na bamwe bigeze ntibindeba ngo ubwo ngo ni ngo itarayemeza ngo bo ngo ntabwo babikoraho. Ntabwo jenoside yemezwa na Loni cyangwa n'undi wese. Jenoside yemezwa nuko yabaye kandi ikaba ibimenyetso byose bituma yitwa gutyo bihari. None se niba Kagame yaribasiye ubwoko bw'abahutu akabwica kugeza na n'uyu munsi, akabakurikirana n'aho bamuhungiye akabatsindayo, akanabyigamba ku maradiyo n'amateleviziyo, twese ko twari mu Rwanda tubona ibyo bintu uko byagenze, nako ntabwo ari twese ariko ibyo ari byo byose n'abatari bahari barabibonye. Ubundi baragira ngo byitwe ngo ikikundi. Ntabwo twebwe abanyarwanda tuzategereza ko amahanga ariyo aduha inyito y'ubwicanyi Kagame yakoze ku bahutu, kandi wa mugani w'abanyarwanda ubabaye niwe ubanduye. Ntabwo amahanga ariyo azaza ngo avuge ngo Kagame yakoze jenoside y'abahutu. Abanyarwanda ubwabo bayikorewe n'abandi babibonye nibo bagomba kubanza bagahaguruka bakabihagararaho. Kandi rero Kagame nyine igihe agifite ubutegetsi bizaruhanya kugira ngo byemerwe. Ubwo rero ubundi n'ibyo bya jenoside yakorewe abahutu n'ikibazo cy'impunzi byose n'ibibazo bijyana na politiki, hagomba kubaho impinduka mu Rwanda byanze bikunze. Naho ubundi tuzakomeza tuvuze abahanda bikomeze gutyo. Hanyuma rero ngarutse ku butegetsi bushya, Kongo yibarutse hakaba umuperezida mushya, nta kuntu tutabyishimira ko nibura habaye impinduramatwara. Sinzi niba
shanjoma mu kinyarwanda ari impinduka impinduka nta mpinduka iba gato, niyo byaba bigoranye, niyo byaba bimeze gute, ariko nibura hari ikiba kivuyeho. Ku mpunzi z'abanyarwanda ziri muri Kongo rero, n'ubundi n'ubutegetsi butarahinduka, ntabwo uretse nyine abo bantu bagenda bakazijujubya, ariko mu buryo buri ofisiyeri impunzi z'abanyarwanda ntabwo Kongo yigeze zisaba gutaha, ahubwo baranababaruye rwose muri na bwa buryo bugezweho bw'ikoranabuhanga bita biometrike, sinzi ukuntu umuntu yabivuga. Abashoboye kubarurwa kugeza ubu ngubu babarirwa mu 245. Abo rero nibo bakwirakwiye hirya hino mu nkambi. Aba bahungu bo bahoze mu ngabo za Nkunda babaye integre mu ngabo za Kongo, bafatanyije n'ingabo za Kagame n'abamayimayi bamwe na bamwe b'abacanshuro, nibo nyine ujya kumva ngo bagiye kurasa impunzi. Naho ubundi Kongo Kinshasa ntabwo yigeze ikurikiza ya cessation clause yo ndagomba gutuma impunzi sitati yazo y'impunzi ihagarara irangirana n'umwaka w'2017. Ubwo rero perezida mushya, ibyo ari byo byose, iyo habaye impinduka ziganisha kuri demokarasi, ubundi umuntu waharaniye iyo mpinduka akanayibona akaba perezida agasimbura undi, ntekereza ko atari we wasubiza inyuma icyo cyemezo, ahubwo njye nizera ko niba azabona uburyo bwo kubikora, kuko nawe ntabwo yorohewe, nkeka ko ahubwo ari we wagombye gusingasira uburenganzira bw'ikiremwamuntu kurusha n'uwari uhari. Ariko rero uburyo yagiyeho nawe urabuze, ntabwo bimworoheye nawe ubwe. urakoze cyane Jean de Dieu. Ndumva ikibazo cyo muri Kongo Kinshasa hari aho tukigeze, tuzakigarukaho kuko ntibirangiriye aha ngaha. Gute muri Kongo Brazzaville, aho bigaragara yuko impunzi zihangayitse cyane muri ano mezi ya nyuma, nyinshi zikaba ziri mu gihirahiro, zidafite impapuro, mu by'ukuri zidafite statut. Ijambo rigiho muri Kongo Brazzaville ho ibibazo birakomeye. Impunzi zaho zikabakaba hafi 8,500 ziri mu gihirahiro, nta mpapuro zikigira, barazizambuye, barazibwira ngo nizitahe cyangwa ngo zishake ibyangombwa by'u Rwanda zibone gutura ku butaka bwa Kongo Brazzaville. Abo bantu rero nk'uko nahoze mbivuga ku mpunzi za Kongo Kinshasa, nabo ni abarokotse jenoside yakorewe abahutu muri Kongo, barambutse bagira Imana bashobora kugera muri Kongo Brazzaville, none barimo barababwira ngo nibatahe bigemurira uwabishe, cyangwa ngo bajye ngo kuri ambasade cyangwa mu butegetsi bw'u Rwanda ngo kwaka za pasiporo. Nabo rero bati rwose ntabwo twaba twararorereye gupfa muri 1967 n'igihe byari bikomeye ngo ubu ngubu ari bwo tujye kwigemura. Baranangiye, nabo baravuze bati ntabwo tuzataha, nta nubwo tuzajya kwaka impapuro z'u Rwanda. Ubu rero baraho nta mpapuro, igihe icyo ari cyo cyose Kongo yabishakira ni ukubirukana. Aho bazajya niho hateye ikibazo. Hari imiryango imwe n'imwe yo muri Kongo cyokora igerageza kubavuganira, ariko leta ya Kongo nawe urayizi ko mu bayobotse Kagame na Sassou Nguesso niwe wa mbere, ngira ngo ubanza nta wamuca imbere. Niko bimeze. Kagame ashatse byose arabikora,
ku buryo nyine izi mpunzi biteye ikibazo gikomeye. Impunzi zo muri Congo Brazzaville zirakomerewe cyane, kandi ubwo nawe urabyumva, iyo umuntu atagifite impapuro barazimwambuye, ntaho ashobora kwandikisha umwana ngo ajye kwiga, ntaho ashobora kujya kwivuza, ntaho ashobora kujya gushandikisha, ni ukuba aho ngaho gusa. Ni ibintu bikomeye cyane. Hari abarimo bavuga bati buriya ni ukureba ukuntu umuntu yazabafasha bakareba ibindi bihugu bajyamo. Ibyo nabyo birumvikana, ariko ikibazo gihari nanone na wa muryango w'abibumbye wita ku mpunzi nawo uri mu batumye nyine bamburwa ibyo byangombwa, kandi ari wagombye kubarenganura. N'izo ntuza rero n'ubwo buryo bwo gushaka ikindi gihugu babimuriramo, n'ubundi HCR idafitemo uruhare ntabwo bifata, kandi HCR nyine ifite uruhande yahisemo uruhande rw'abicanyi kwa Kagame. Ni ihurizo rikomeye cyane, ariko buriya Imana irebera impunzi wanze idahubya, nta kundi byagenda. Ziragiraniwe n'ibyo kuko ni izo gutabarwa, ariko Imana izirebera ntihumbya ku mugani. Impunzi, abapfakazi n'imfubyi burya n'abantu baba bari mu bagorwa Imana idakuraho amaboko. Turebye rero muri ibyo bihugu bindi bimeze bite, nko muri za Malawi na Mozambique, Uganda nayo ntuyibagirwe. Ntekeza ko hari kuva Kagame nyine ibisazi byamufata, amaraso atangiye kumusama nyine akamusaza. Muri Uganda ntekeza ko impunzi zaba zigiye kugira agahenge kuva cyane cyane ikintu umuntu yakwita réseau network y'intasi zazihozaga ku nkeke, zizica, zizigemurira Kagame, kuva habaho nyine no gutangira kwica abategetsi muri Uganda. Hanavuga nka bariya ba Felix Kawesi wari umuyobozi wungirije wa Kare Kayihura, akicwa ku manywa y'ihangu, tutibagiwe n'abandi bategetsi ba Uganda. Kuva icyo gihe Museveni nawe yabonye ko ibintu bikomeye, ko umusaza musanye, ko bitari ku banyarwanda gusa, ko nawe ubwe amagara ye ageraniwe, bityo atangira gufata ibyemezo. Atangira operasiyo yise guhandura imvunja. Iyo operasiyo nyine wenda si byo turi butindeho, tumaze iminsi tubivuga ku bundi buryo. Ikaba yarasajije Kagame, ari wakusaza imigera, akora amahano. Ariko umuntu akaba yavuga ati impunzi z'abanyarwanda ubu ngubu noneho zigiye kugira agahenge, ko dore ko Museveni yatahuye Kagame ubugome bwe budashira, bukaba nawe bumwototera. Bivugaho iki ku mpunzi zo muri Uganda? Urakoze. ku byerekeranye n'impunzi zo muri Uganda, wa mugani nk'uko ubivuga, twizere ko agahenge kagiye kuboneka, kuko kuva kera, kuva rwose 1994 kuva RPF yafata ubutegetsi mu Rwanda, impunzi zahungiyeyo inyinshi rwose bagiye bazishomba, bazica, cyangwa ubundi bakazifungisha. Nigeze kubivuga nkitangira, ubundi bakazigarura mu Rwanda, kugeza naho yewe bishe n'Abaganda ubwabo, atari n'impunzi z'Abanyarwanda gusa. Ikibazo rero, bajyaga no mu nkambi za Nakivara n'ahandi hose, bagapakira amakamyo n'amakamyoneti bakajyana mu Rwanda. Igihugu bari barakivogereye nyine, kandi n'ibyo birumvikana ko ari iwabo se. Ikibazo aho kiri gusa ni ukubona umuntu ajya gusahura iwabo, agasenya iwabo, akica iwabo. Ni ibintu biteye isoni, biba bigaragaza ko umuntu nta muco, nta burere. None se wowe, inka iragukamiye hanyuma ugahindukira ugaca amabere yayo, uzakomeza ukamesa? Ariko rero ibyo ni ibye. Abanyagisaka baravuga ngo awa,
ibyo biramureba. icyo tugomba kwishimira gusa ni uko wa mugani yaratahuwe, ariko n'ubundi sinzi impamvu batize kumutahura, kuko n'ubundi bari basanzwe bamuzi. ariko nibura noneho ya mavunja noneho ubanza agiye guhandurika. ya miliyoni y'abanyarwanda batuye mu Bugande, ntabwo mvuga abatuye bose kuko hari abatuye ari Abagande bafite inkomoko mu Rwanda ariko bakaba ari Abagande, hari n'abatuye ari Abanyarwanda ariko batari impunzi. ariko impunzi z'Abanyarwanda, impunzi nyampunzi, kuko hariyo n'abiyita impunzi ariko atari zo, ari bo ngabo Museveni arimo agerageza guhandura. impunzi z'Abanyarwanda ndakeka ko yego iyo umuntu ari impunzi aba ari impunzi, ariko nibura iyo ntawe ukikwirukankana, cyangwa nibura yaba anakwirukankanye wavuze akaruru ugahururwa, ibyo biba ari mahire. ndizera ko rwose kuva habaye biriya bibazo hagati ya perezida bombi, ubwo Uganda n'ubundi yari isanzwe yakira Abanyarwanda, ariko izarushaho kugabanya urwikekwe, dore ko n'ubundi leta y'u Rwanda ibyo byose ikora kugira ngo yangishe impunzi z'Abanyarwanda abenegihugu zigana cyangwa n'ubutegetsi bwaho zahungiye, kugira ngo bazamagane. mu Bugande rero nta bintu byinshi, nta bibazo byinshi ubu ngubu bihari. ibyari bihari, ibibazo bihari ni iby'impunzi z'Abanyarwanda ziyita impunzi kandi atari zo. ibyo kandi ni ibibazo bya Kagame. Museveni ubanza yarabamenya abo ari bo, ni ba bandi ba Rutagungira n'abandi nkabo. abandi b'impunzi z'Abanyarwanda bo baranabizi ko ari impunzi, rega baranigaragaza. impunzi se n'ubundi n'utari we barasa. ubwo rero mu Bugande nta bibazo byinshi ubu ngubu bihari cyane, uretse nyine iby'ubuhunzi, ko birumvikana aho umuntu ari hose ari impunzi haba hari ibibazo. urakoze cyane Jean de Dieu. tugana ku musozo w'ikiganiro, mu magambo makeya, muri Malawi na Mozambique wavuze uti ibyo Kagame yatangiye muri za Zambia, atangira guhumanya isura y'impunzi, bagakora ibikorwa by'ubwicanyi kugira ngo, cyangwa by'ubusahuzi kugira ngo bizitirirwe n'ibindi bibi byinshi cyane umuntu azi mu by'ukuri muri FPRDMI kuva kera. ibyo muri Malawi waravuze uti naho na Mozambique muri Mozambique by'umwihariko wavuze uti byarabaye, ariko byatangiye kuba bihosheje. muri Malawi ntacyo wavuzeho uko bigenda bimera, niba ari ibihosha cyangwa se niba ari ibikomeza gukura ahubwo mu buremere. ijambo ni ryawe. muri Mozambique bya bindi byabaye muri Zambia bashatse kubijyana no muri Mozambique, hanyuma igihugu cyaho ariko kubera ibyabaye muri Zambia n'Abanyarwanda baho barahaguruka barabihosha, ku buryo hari n'abantu bafashwe yewe baranafungwa. mu kiganiro cy'ubushize ubanza narabivuze, abantu ba Kigali nyine biyitaga impunzi aho ngaho, ariko ari ba bandi baje kudurumbanya. Mozambique yarabafunze hashize nk'imyaka 2 cyangwa 3. ariko Mozambique impamvu nayize kuri uru rutonde rw'ibihugu turi buganireho ni cyane cyane kubera urubanza rw'abivuganye Colonel Karegeya rurimo muri Afurika y'Epfo. hakaba nyine muri Mozambique hari abantu ba leta ya Kigali bafatiweyo muri urwo rwego rw'urubanza rwa Karegeya. babanje gufata niba ari nka 7 ariko ubanza 3 ari bo bagifunze. nubwo ibyo mvuga ni iby'ubu ngubu, niyo mpamvu nazanyemo Mozambique. hanyuma muri Malawi bo yego
yego yego nakubwira ngo ukomeze. muri Malawi ho nitutareba neza bizamera nk'iby'i Bugande kuko bikajije umurego. hari ikintu cyitwa diaspora kiriyo, uretse ko n'ubundi hose ni za diaspora zaciye ibintu, ariko yaho yarakamejeje. iyo diaspora nyine harimo abacuruzi bakoresha ibyangombwa by'u Rwanda batihisha, hakaba abanyarwanda bakora mu miryango mpuzamahanga ikorera muri Malawi, hakaba ndetse na bamwe mu mpunzi bafite ibyangombwa by'ubuhunzi bahawe na Malawi ariko bakaba bafite na pasiporo z'u Rwanda. ibyo n'ahandi birahaba, na hano birahari. hanyuma cyane cyane hakaba n'abanyamadini, ba bandi bigize abapasitori. amadini y'inzaduka nuko abo bose abenshi akaba nyine ari DMI, abandi ari abahoze ari abasirikare, abandi ari abahoze ari abapolisi, hakaba ndetse n'abakiri bafite uwo mwuga ariko barabaye deployed, barabohereje mu kazi. abo rero nibo bateye akaduruvayo. abo ngabo nyine batumwe gutanga za ruswa kugira ngo bigarurire abagize inzego z'umutekano za Malawi, nk'uko ni Bugande byari bimeze, no guteranya abaturage ba Malawi n'impunzi z'abanyarwanda. iyo nahoze mbivuga n'ahandi, niyo tekinike bakoresha, kwangisha impunzi abenegihugu. ariko rero ntabwo bihagarara aho gusa, kuko muri Malawi hari abantu bishwe mu minsi ishize, impunzi z'abanyarwanda zishwe, bikaba bikekwa ko, nako ntabwo ari ugukekwa gusa, hari za gihamya, ariko nyine yo nta mucamanza wa mugani babihagazeho. bikaba bikekwa ko ari aba bantu boherejwe na Kigali babikora, ndetse ahubwo hari ngo n'amalisiti y'abantu yakozwe bagera kuri 50 ngira ngo, kugira ngo abo bantu bazatange za ruswa mu butegetsi, naho hose bazabapakize babajyana i Kigali. nguko uko byifashe muri Malawi. urumva ko ni Bugande nuko byatangiye, wenda Imana tugira nuko Malawi ari kureho gato, ariko umugambi n'uwo n'umwe. hanyuma kandi nanone bakoze ku buryo iyo umuntu ahunze u Rwanda akagera muri Malawi, mbere y'uko abona ibyangombwa cyangwa ngo babimwime, babanza kubaza Kigali. nawe urumva neza, kugira ngo umuntu ahunge igihugu, noneho uwahunze wari bubaza igihugu ahungiyemo, mbere yo gusuzuma ibibazo byawe, impamvu uhunze, bakabaza icyo gihugu uhunze niba baguha ibyangombwa cyangwa batabiguha, nawe igisubizo uracyumva. ngaho ibintu bigeze muri Malawi. kandi nakwibutsa, nigeze kubivuga kera, muri Malawi hari Lilongwe, muri kapitali hari burovari nziza ishashagirana bitiriye Paul Kagame buryo. yego nibyo. nagira ngo isaha irageze, nagira ngo rwose tugane ku musozo. wareba wafata iminota yindi niba wumva hari icyo wasize inyuma wifuzaga kuvuga kuri ibyo bihugu byose twazengurutse. watangiye uvuga ibibazo by'impunzi muri rusange bikurikiye ibyo wanavuze mu mpera z'umwaka ushize. noneho tuza kureba aho ibintu bigeze muri ibyo bihugu twatoranyije, za Kongo zombi, Uganda, Malawi na Mozambique. noneho umuntu akaba yibaza ati nkatwe twakora iki nk'ishyaka nk'ishakwe, twasaba iki bagenzi bacu bandi bo muri opposition kimwe n'abo muri societe civile kugira ngo uwo mubisha Kagame n'abamufasha
ibikorwa by'ububisha bacogore kuko ibyo ari byose tugomba kugira icyo dukora, nta kurekera aho ngaho. Ijambo ni ryawe ugana ku musozo. urakoze. Ntabwo ndi buvuge menshi, yewe ndasoza ngana mu gihugu cya Afurika y'Epfo, nubwo ntari nagishyize ku rutonde cy'ibihugu ndi buvuge, ariko kubera ko Kagame ubwe yivugira ko n'ubundi ibibazo biri Burundi n'i Bugande byose bifite inkomoko muri Afurika y'Epfo, reka tubikivugeho nako nkivugeho ariko nanzura. Uragira uti twakora iki, twasaba abandi dufatanyije iki kivi gufatanya iki, twagira dute? Ndagira ngo nkubwire nti dufite icyo dukora, ndaza kukivuga, ariko ndabona Kagame arimo adukorera byinshi. Ese iyo umuntu yikomye Afurika y'Epfo, urabizi ko kuva muri 2010 umubano wa Afurika y'Epfo n'u Rwanda ntabwo umeze neza. Ejo bundi igihe perezida mushya yajyaga i Kigali mu mwaka ushize, ngira ngo bumvikanye ko bagiye kuwusubukura, ariko byarananiranye kugeza naho umuminisitiri umwe w'i Kigali yatutse minisitiri w'ububanyi n'amahanga wa Afurika y'Epfo wa mudamu Sisulu ngo ni prostitute, ngo ni indaya. Ibyo rero urumva nawe ibyinshi arabidukorera, ni uko ngira ngo rimwe na rimwe natwe twinanirwa. Iyo umuntu ahanganye na Afurika y'Epfo, agahangana na Museveni, agahangana n'u Burundi, ba Kikwete bo bagize Imana manda yabo barangira atabamenye, ubwo ngubwo urumva uwo muntu aba asigaye hehe ahubwo ariko. Maze rero nabivuze kare mporana nabivuga, ntabwo ikibazo cy'ubuhunzi kizarangira iriya leta ikiriho. Yewe nta byinshi ndi buvuge, abumva barumva, yabona iyama gusa ni babandi birirwa babeshya ngo bagiye kumuvanaho, kandi ahubwo barimo babuza abantu gutekereza uko yavaho vuba. Kagame we ni ukureba uko tumukomanyiriza, nako arimo arikomanyiriza, hanyuma ariko tukaba abanyabwenge ntitumere nkawe, hanyuma ukareba ko u Rwanda rutaba u Rwanda, n'ikibazo cy'impunzi kizarangira. Igihe gihari byo ntabwo tuzakomeza tuvuze induru, tutabaze, tugire dute, ariko ntabwo Kagame wazanywe no kwica impunzi azahagarara. None se arica abanyarwanda mu gihugu, akica abaganda, akica abarundi, akica iki? Impunzi nizo azareka? Ntabwo byashoboka. Nuko reba uko twisuganya tugakora politiki nyapolitiki, atari bya bindi byo guhiganwa, kandi nta n'icyo umuntu ahiga. Banza n'abamenye aho ngaho. Ndagushimiye cyane Jean de Dieu Turikumana, mu izina ry'inshuti za radiyo Itahuka. Ngushimiye ko urangije kino kiganiro utavuga ibibazo gusa, uvuga ko harimo n'ibisubizo, kandi ko nyiri ukumena amaraso, nyiri gukomeza gutoteza impunzi ari we Paul Kagame nawe ubwe amaraso amaze kumusama, bityo akaba ariho adufasha mu rugamba rwo kugira ngo tumuvaneho rwose, tusimbure iriya ngoma mbisha, tuyisimbuze ubutegetsi, ubuyobozi buzatuma abanyarwanda bava mu bintu bihoraho byo kwicana n'ibyo kwangaza abandi basimburanwa mu kwangara. Nshuti mwari muduteze amatwi, cyari ikiganiro impunzi z'abanyarwanda zifashe zite magingo ya ikiganiro. Dushimira Jean de Dieu Turikumana kuba yasesenguye icyo kibazo cy'impunzi, ndetse agatanga n'ihumure ko byose bishoboka, ko imigambi mibisha Kagame atariyo migambi y'Imana, kuko
ko imana irebera imfubyi n'abapfakazi n'impunzi, iyo mana ikaba izirebera. Blog Talk Radio.
urugamba rushyushye mama wambyaye mutera agahinda